numva ngo batamenyekanye nkuko mbonye amaze kumenyekana ariko ngira ngo sare yaruzuye abya bimeze neza none se niba aba gospel bashobora kuza kiriya gisare kabiri gatatu no kumuhanzi tutaramenyera ubwo rya sport iri mu biki akore sport bamugana ngo se bibazo n'abafana ifite ibaze niba unuko ngo bo bashobora gufata umuhanzi wabo bakamuzamura kuri urundi rwego akaba umustari nagiye muri Kenya ngiye mu kazi ntabwo mushobora kumva ukuntu mbonye ari umustari muri Kenya ni umustari cyane ndabona bikubita nawe kuko ndimo na rimwe hari indirimbo zarimba mu giswahili n'icyumva biteye ubwoba ariko kugira ngo uburyo bw'umustari babashe kukurenza imbibi z'igihugu cyawe ni bene wanyu bamaze kukugira umustari mbere yuko ubasha kujya ahandi umuntu yashakira impamvu ahandi noneho na nyuma abadepite twabonye babaza minisitiri w'ububanyi n'amahanga batari ko ku Rwanda rufite ikibazo na Congo kimaze igihe kirekire kurusha icyacu kiremereye kurusha icyacu kuko haho harimo n'intambara ko bo badafunga umupaka urumva abantu baraganiraga mu gitondo bafunze umupaka ntago bivuze yuko abantu badakomeza kuganira kugira ngo iki kibazo nicyabaye kibe cyakemuka ariko ntago bigomba gukanga abantu ngo bavuge bati none ubwo tugiye mu matora biracitse cyane cyane ko bigaragara yuko amatora abera hano mu Rwanda nta mvururu nta kibazo gikunda kubamo habamo imvururu ukabavuta se wa mugani ni umupaka ufunze turahungiraho ibyo byaba ari ibindi ibya Kongo nabyo ni ibintu bimaze igihe ni ibintu biganirwaho wabivuze ko hajemo n'ibikangisho kuvuga ngo hazaba intambara n'ibiki byose ariko icyo nabwira abatwumva by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange umutekano urarinzwe ntabwo bivuze ko abantu bagomba kwirara ntabwo bivuze ko abantu batagomba kumva no gushakisha amakuru y'ibibaho ntabwo bivuze ko batagomba kumva amabwiriza abasirikare cyangwa se abandi baba ariko mu by'ukuri umutekano urarinzwe abantu bagomba gukomeza gukora akazi kabo nk'uko bagakora ndetse no mu matora bakaba ahubwo banarushaho kwitonda cyangwa se no kwitegereza kugira ngo iki gikorwa cyacu ahubwo kidahungabana dukurikiye muri aka kanya ndabashuje nizere ko mwakomeje kugira impera nziza z'icyumweru n'icyumweru muri rusange nk'umunsi abenshi mu bakristo biziza mu buryo bwo gusenga nizere nashidikanya yuko mugiye kubana natwe muri iki kiganiro kandi muraza kugira ibihe byiza cyane nitwa Phil Peter ndaza kuba mfatanyije n'ikipe nini turi buze gufatanya kubagezaho iki kiganiro kiraza kuba kirimo amakuru atandukanye agaruka ku myidagaduro aragaruka kandi ku buzima n'abantu tuvuga ku ngingo zitandukanye tuba dufite n'abatumirwa bari mu ngeri zitandukanye tugira n'abaririmbyi dore ko kubizera ari umunsi wo gusenga nk'uko nabivuze badufasha kugenda dususuruka tunaramya tunahimbaza ku buryo bwa live reka rero mbasabe kutaza kujya kure ya televiziyo zanyu nanatangire ikiganiro cy'uyu munsi nakira umutumirwa wa mbere turi buze kubana uyu nguyu ni umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda yitwa Bwana Alain Mukurarinda Alain wiriwe neza so yo kubwira ikaze muri Sunday Choice Live n'amahoro ngira ngo haba hari ingingo nyinshi zo kuganiraho iyo umuntu agize amahirwe agahura n'umuvugizi wungirije wa guverinoma ariko ikindi kintu njya ngira cy'amatsiko umwanya w'umuvugizi wungirije wa guverinoma ni umwanya ufite irihe reme muri politiki y'u Rwanda uburemere sinzi niba navuga ngo hari uburemere bundi buhari ahubwo ndavuga akazi kenshi kubera ko ndabigereranya n'igihe nari umuvugizi w'ubushinjacyaha igihe nari umuvugizi w'ubushinjacyaha navugiraga institution imwe cyangwa se ikigo kimwe ukavuga ibintu biri tekiniki cyangwa se ibintu byabereye no muri ako kazi ibintu wize cyangwa se ibintu wiriwe ukoramo bagira ibyo bakubaza urumva ntabwo byabaga ari ibintu bigoye naho umuvugizi wungirije wa guverinoma cyangwa se ubuvugizi bwa guverinoma muri rusange nk'ejo nakoze
by'abamotari ejo bonye ko babahamagaye yego bafite inama ejo mu gitondo umunsi ubanziriza nanakoze kubirebana n'ikibazo cy'umuceri yego bafite ikibazo cy'umuceri bambuye undi munsi twakoze ku kibazo w'uturi mu mato twatangiye umwaka turi muri Rwanda Day dukurikiza umushyikirano tujya mu kwibuka tugiye mu matora kwibuka kwibohora hose dukoraho yego navuga ko rero inshingano ni ku rwego rw'igihugu no kuvuga ngo nejo bazanye ikibazo kirebana n'umupira cyatubayeho bazanye ikibazo kirebana n'abahanzi iyo tubayeho ni ukuvuga hari akazi kenshi hari inshingano nyinshi kurusha n'umuntu uri muri institution imwe iri umuvugizi wa guverinoma cyangwa wungirije wa guverinoma ikiza cyose kirebana na guverinoma muri rusange ugomba kubasha kuwagira icyo kivugaho cyangwa se ukagisubiza icyo nashaka kuvuga ngira ngo abantu badukurikiranye nababwiye yuko iki kiganiro ntaza kuba ndi kumwenyine ndaba ndi kumwe n'abagenzi banjye babu nawe ari hano ibyo ari byose araza kuba afite ibibazo ashaka kukubaza muri iki kiganiro ariko babu ikibazo nabazaga navuga nti uyu mwanya uburemere ufite mu bijyanye n'uko wenda abantu bagenda batondeka n'imyanya cyane cyane y'abanyacyubahiro abantu bamwe ntibabasha kubwumva nge nk'uko mbufata uruvuga se gukurikirana yego n'uburyo uri sensitive kuko ikintu ale mukuru arinda ashobora kuvuga gishobora kuba position urugero y'u Rwanda wenda muri rusange ku ntambara ya y'Uburusiya na Ukraine kubera uyu yakivuze bigahita byitwa kwa ruko u Rwanda rubifata yego niyo sensitivity rero navugaga nibwo buremere navugaga wenda hari abantu bamubona ari na kimwe mu byo tugushimira twebwe abajene wicishije bugufi ukomeza kuba hambo uri inshuti y'urubyiruko ni bakagira ngo hari umwanya uriho ni ibintu bisanzwe bakagira ngo ni ibintu bisanzwe ko noneho bajya no kubona bakabona karirimbo kawe kaguyemo hariya bakamureka tete urumva bakakubona muri video uri kumwe na runaka bakavuga bati si wa wundi se w'umuhanzi ariko ntibumve ko icyo yavuga uyu munsi nuva hano tubwiye kukiswe kudeta cyavuye ejo bundi muri Congo n'u Rwanda rwashyizwe mu majwi aho ni u Rwanda ruraba ruhagaze icyo urabuvuze muri make navuga ko ibi ngibi ugiye kuvuga ntekereza ko ubundi tubijyanye mu yindi shusho ariko nyakubahwa perezida wa repubulika y'igihugu yaba yagutumye urumva urwego birumvikana cyane nicyo nashaka kuvuga abantu babanze bumve ibintu turimo uburemere bw'umuntu turi kumwe ibintu turimo kuvugira hano ibyo ari byo kandi banabikuremo isomo uburyo abivuga cyangwa ari muri bo n'imibereho yo kutikanyiza nicyo rero nashaka guheraho nkuko abivuze harimo akazi kenshi cyane uyu mwaka kandi ngira ngo utagiye no kubijya muri details ni umwaka urimo amatora atari n'ay'umukuru w'igihugu gusa tunabonereho no kukubaza ese wa mugani mu Rwanda amatora y'umukuru w'igihugu afite amateka adasanzwe igihe nk'iki ngiki kiba ari igihe kimeze gute muri guverinoma yo harimo amatora nk'aya harimo akazi kenshi kuko bigomba gutegurwa hari ibirebana na komisiyo y'amatora hari ibirebana n'amashyaka se cyangwa se n'umuryango wa FPR kuko bagomba kubitegura buri wese n'ishyaka rye cyangwa se n'umuryango ariko hari n'inshingano za tugomba gukora za communication cyangwa se z'itumanaho tugafatanya cyane cyane na komisiyo y'amatora kugira ngo abantu basobanukirwe neza amatora icyo ari cyo icyo agamije bimaze no kuba navuga wenda akamenyero ahandi muri Afurika bavuga amatora bamwe bagatangira gufunga amavarize bakigenda hano bimaze kuba akamenyero ko amatora kuvuga amatora si ikibazo ariko nanone kugira ngo umuntu wese abashe gutora ubifitiye uburenganzira
kugira ngo ibikoresho byose biboneke kugira ngo aho atorerwa habe hatunganye impapuro indangamuntu umuntu atibura kuri liste urumva ko ari akazi kenshi kaba karimo komisiyo y'amatora iba ifite ariko twedukomeza akazi kacu ko muri rusange niba hari ikintu umuntu yavuga atabangamiye komisiyo cyangwa se atagiye kwivanga mu kazi k'amashyaka nicyo umuntu agomba kubizi akagikora wenda Peter yamaze kukubaza kubyerekeranye n'inshingano zo kuba umuvugizi wunyirije wa guverinoma ariko abo mwungirije ni gake y'abantu bababona akenshi abantu babona wowe umwungirije ni ukubera iki yarande makuru tutakunda kumubona ari kuvuga tugomeza tubona wowe cyane uko ni gute se mutamubona huko pita uko ukunda kumubona cyane ra abantu benshi babazanye nimba ari ukwenda uri n'umuhanzi wa kwisanzuraho sinzi impamvu uyo wenda nuko nkunda no kuvuga ndi byinshi byinshi mu Kinyarwanda ariko ugiye no kumbuga nkoranyambaga aho twese dukorera cyangwa se no ku binyamakuru mpuzamahanga aho twese dukorera reka turebe nko kuri hanjye basigaye bayita twita yaba X ngira ngo afite nk'aba followers 200,000 cyangwa 300,000 yego 20,000 cyangwa 20,000 n'ubundi ubwo niko nabibaza urabona na nyuma y'intambara nyuma ya genocide abantu baturutse imihanda yose ntabwo twese tuvuga indimi zimwe umuvugizi wungirije wa guverinoma ya Irlande mu cyongereza icyongereza avuga ngiye ntaho duhuriye bitewe n'aho umuntu yabaye Irlande avuga igiswahili n'ikinyarwanda arakivuga ariko nanjye uko mvuga ikinyarwanda uko mvuga igifaransa byose arabyumva abona ngo tubivuga kimwe urumva rero twagize n'imana turanaga ni nkaho twagabanye cyangwa byarikoze bivuze ngo rero ugiye mu itangazamakuru mu Banyamerika ujye mu itangazamakuru Australia ujye mu itangazamakuru mu Bongereza ukavuga ngo umuvugizi wungirije wa guverinoma ushobora kuvuga ngo ninde ariko wajya handi nkuko bivuze utise ku giye landi tutamubona ariko arahari arakora akazi dukora unagapimye kuri twese kararemereye ari mu buremere ari no mu bwinshi ariko ni nkaho abantu bagabanye bitewe nyine n'amateka ya buri wese aho ngo urumva ko byumvikana hari abantu babyibaza ariko urumva ko nimba diringa n'ibyo bindi nabyo bikomeye birumvikana umuntu ashobora kwibaza ati buriya akazi umunsi w'umuvugizi wa guverinoma ubuteye gute mu minsi yashize perezida bamubajije kubyerekeranye n'umunsi we atusobanura ukuntu ubuteye wowe waba ubuteye nka gute umunsi wawe w'akazi nibyo nahoze mu kanya buriya araza kugushyiriramo n'ubuhanzi na rebo aba managinga niba bafite amasaha y'inama na bagisupusu n'ayabagenera niba ajya muri rekodi niba wa mugani ujya muri studio bitewe n'uko aramutse cyane bufite gahunda byose araza kubivangamo cyane ngira ngo ahuje impu zombi ubundi inshingano zanjye za mbere ziri imbere n'iz'akazi akazi ka leta yego akazi ka leta rero ni ukuvuga yuko samwe n'igice ngiye mba ndi ku kazi iyo ntajye muri siporo atari bya bindi by'abandi bakozi bya saa tatu bya saa tatu saa tatu mba maze gukora kenshi ahubwo mba nanataha akazi ukora hagati ya saa moya n'igice na saa tatu nta muntu uri mu biro ukopfura ushobora gukora akazi k'amasaha ubundi wakoze mu masaha ane cyangwa atanu ni inama nyinshi ni inama zitandukanye hirya ari zibera ku kazi nk'uko mu kanya twabivugaga niba hari ibituriye nk'ubu ngubu turi hari inama turi gukora kuri muzi shampiyona y'amagare izaba umwaka utaha tumaze hafi imyaka ibiri tubikoraho iyo inama zabaye tujyamo namubwiye mu kanya ibyo twavugaga ejo by'abamotari bahamagaye izo nama tatu zirimo ku bintu byose birebana na komunikasiyo izi nama zose mubona international n'ibi bya bari byose tuba tubirimo kuko komunikasiyo yabyo ibitureba cyane cyane ko dusigaye tunafite inama zitabirwa n'abantu igihumbi ibihumbi bibiri ibihumbi bitatu n'ibindi bibazo noneho n'abaturage ubwabo ku giti cyabo bazana kandi mu ngeri zitandukanye mu kanya namubwiye ikibazo twakoze mu minsi y'umuntu yagize ikibazo bavuga ati bamwibye umuceri muri uko ikibazo cy'umuceri wundi cyagerutse kuba muri ibibazo by'ibiciro muri ibibazo bya peteroli muri ibibazo bya bimukira ntabwo tujye muri Congo n'i Burundi ibyo byose bigize umunsi wanjye kandi ntabwo uretse inama tuba twateguye n'izo ngizo badutumiramo ibindi byo hari igihe biza mbiza mu kavuyo kandi bikaza mu kavuyo ukagomba kukavanamo kandi ukagomba kubibonera igisubizo cyangwa se umuntu usaba ubufasha kumuyobora neza na institution agomba kujyamo uwo ni wo munsi wanjye noneho nk'uko yabivuze byaba ngombwa no kuririmba umuntu araririmba byaba ngombwa no gukina umupira ubwo bwirwa n'iki ko byabaye ngombwa
birizana rwose birizana umuryango umwanya wawo umuryango aho nta ukora uyu mwanya wawo rwose ejo bundi mfite umwana w'umukobwa w'imyaka 12 12 cyangwa 13 sinabyibuka kubanza byivanze najye kubona umuntu aranyandikiye kuko nari natashye kare ati bite kutatashye ngeze mu rugo sinkubone uvugana ni ibintu yamenyereye ndamwe rero kugeza ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 7 ubyibagirwe ati hazaba byo gutaha kare ntihazaba amatora muzatora nde uti ntabwo nasubije heza subije ati si Kagame se ati sinona akazi kenshi karimo nakare k'ibintu byigaragaza yamwe ntabwo nkubwira byinshi guhera kugeza ku itariki ya 15 z'ukwa 7 uzongera kumbaza igihe nzagera mu rimwe nzaza kare ubundi sinzaza kare nk'ubu ngubu ansezeye agiye kuryama atabyumva nkujye mu kiganiro ariko yarabyumvise ni ukuvuga ngo rero mu rugo ho nta n'indirimbo turetse gukora bwa nyuma twari kumwe muri clip kuko wamaze gukura ubwo waranaririmba umuhungu waracyabivangavanga mu kanya bakina gitari ubundi akavuza ingoma ubundi akigera muri basikete ntarafata ariko rwose aho ngaho nta kibazo tukiri ku muryango ndumva mbere inshuti zanjye ejo bundi zanimo zimbwira ziti iyo bije y'amatora bayiduhaye se n'ubundi kuzamutora tukitinuza ku bushomeri bumeze nabi ko n'ubundi uwo dushaka tumuzi twamaze no kumutora bitararangira tukiri muri ibyo ngibyo bya famiye reka tunabivugeho gatoya ntimukwiye kuyirevisa mukanayigira nkeya yirwa amatora akaba ariko biroroshye soko byoroshye hari rwajya mu mafaranga menshi nk'uko bisanzwe kubera iki ntitumuzi si wo dushaka amatora agomba ubusahangane nande amatora nta n'abandi bakandida bahari sinabonye bajya gutanga za kandidatire umuntu watumye duhindura n'ingingo mutegeko nshinga ubu nibwo tugiye kubigora ariko ni ngombwa kubaza abaturage buri gihe nk'uko itegeko nshinga ribivuga icyo nawe ndakemera cyo kubabaza ariko tubyoroshye nizirangiye ubakurikiyeho iby'imyaka 5 kandi inshuro ebyiri gusa niba rero byanditse mutegeko nshinga ariko bigomba kugenda niyo twaba tumufite tuvuga ngo azagera 99% agomba kujya hariya kuko tukayamuha kuko kugeza ku munsi wa nyuma kugeza umuntu ajya gushyira urupapuro rwo gutora mu gasanduku ashobora guhindura ni amategeko abiteganya tugomba kubyubahiriza buri wese akihitiramo niyo mpamvu dushishikariza n'abantu bose kuzitabira amatora banakomeze banirebengera ngo kuri marisite abantu barenze miliyoni 2 bashya bazatora urubyiruko nuva 18-19 kuzamura aho nanjye najemo nubwo mbere ujye gutora ntabwo biroroshye nanjye nkubwira ati bwana ari mukuru arinda muri uku kwezi yagize isabukuru tunabona rero twifuriza isabukuru nziza n'ubundi turacyarimo tuba tugomba kubimenya turi abanyamakuru turacyari mu kwezi kwawe isabukuru nziza kandi wari wowe wabona ugiye kumubaza ngo yujuje ingahe nawe yada ntabenge abe wowe ubwo ni ingahe niba nta banga 54 nubwo ari myinshi si urumute ndakwigira nta n'umwana nta n'umugore ntabwo urumva aho abana baramubaza dadi ko watinze gutaha ukiri aha n'amatuza mu ntebe z'isibo areba urabona n'umugabo adakwiye uzi ko uzatera ibuye ku karere ugiye kungereranya n'umuvugizi wungirije wa guverinoma wowe ntabwo uri akarere uri butike nta karere kakuriho umugabo utaha akisanga uzazana ibidakwiye kuza mu mujyi umugabo utaha akisanga hafi kabisa nyaboneka yego wari ubivuze ngo ibyerekeranye n'amatora tubigarutseho ubundi buriya iyo igihugu kitarimo kompetisiyo ku byerekeranye n'amatora icyo gihugu mu buryo bwa demokarasi biba bihagaze gute kompetisiyo ku buryo ubona ko hari umukandida uba imbere buri gihe bavuga bati abaturage baramushaka baramuzi ni uyu nguyu abandi bagatanga kandidatire ariko ubona ko amahirwe yabo n'ubundi ari hafi ya ntayo we nabo barayifitiye ariko abaturage benshi bafite uwo bakunda biba bihagaze gute muri icyo gihugu navuga ko ngewe biba bihagaze neza ariko ntabwo bivuze ko n'ahari kompetisiyo biba bihagaze nabi wenda ni nacyo gituma tumaze igihe muri aya matora bimaze kuba umuco yuko niba mu rwanda hagiye kuba amatora ntabwo bivuze ko mu rwanda hagiye kwibaza abantu bagiye kurwana abantu bagiye guhangana baterana amabuye bafunga imihanda amatora abe ari mu bibazo kurahira biba ari ibibazo habe gusubiramo amajwi kongera kubara n'ibiki byose ariko wabonye ko hari naho biba gusubiramo amajwi kujya mu nkiko nta mahane abaye nabyo birashoboka ariko uyu munsi uravuze uti ntabwo hari kompetisiyo ariko ni n'umuco tugomba
kwiga ukumva yuko nejo ni haba competition nuko bivuze no bakuvati hari umuntu koko bahanganye ubona cyangwa abantu babiri barahanganye ubona yuko ari muatsemotse cyangwa se 50-50 tukumva yuko niba bahanganye rwuhangana mu bitekerezo atari kuvuga ngo umwe n'umwanzi wundi niba twaragiye muri uwo muco tukabimenyera igihe twavugaga ati hari umwe urusha abandi koko no kuvuga ngo nigiye hazaba hari abenda kunganya tuvumve yuko nyine abantu bagomba guhitamo utsinze nutsinzwe utsinzwe akabyemera hakiri kare wabonye ko nko mu bihugu by'Iburayi ni umuco bataranatangaza uziko urukiko hari urukiko rugomba gutangaza ofisi no cyangwa kumugaragaro bati amatora yarangiye nikana ko watsinze ariko wabonye ko kenshi hari n'ababikora bagende gusa kuri sondage zabave z'ibyavuye mu itora bataramenya amajwi agafata telefone akamuhamagara ibintu abantu bose bagahita bacururuka ako kanya bati leader wacu yabivuze yemeye ko yatsinzwe nta bindi umugani w'abandi ngo nta foto nta cyabaye bivuze ngo rero nubwo haba atari competition ariko ugomba kumenya kubijira kuko wavuga ko atari competition hari umuntu umwe ariko niba hari umuntu barenze babiri niyo umwe abarusha abandi buryo byose ugomba kubyitondera kuko mu baturage miliyoni runaka bigeze ku miliyoni 10 cyangwa se 8 rimwe ku ijana n'ibihumbi 800 nibyo abantu bagiye se abahumbi 800 ndetse uretse n'ibihumbi 800 20 se ntibafunguye umujyi kandi uvuga ngo bari inyuma ya muri deri uvuga yuko ari gukompetitinga n'undi ko uwo wundi amurusha bivuze ngo rero nibyo kwitondera buri gihe abantu bakabyumva neza hakabamo umutekano abantu bakabashishikariza gutora mu mwituze noneho kugira ngo nigihe none hazaba competition abantu benda kunganya bazumve yuko amatora atari kujya mu ntambara cyangwa gushwana yego bitara wari ubigarutse ho gatoya kubyerekeranye no kugabanya bije kuko nyine byigaragaza nukubera icyari ngombwa ko nubwo tubona ko tuzamutora tumukunda ariko kampanye zigomba kubaho ndetse zigashogomo n'amafaranga kampanye ariko ngira ngo ziba ku ruhande rw'ishyaka n'inshingano kandi duhabwa n'itegeko niko bigomba kugenda nkuko wabivuze byaba mu mahoro byaba hari abakompetitinga bajya kunganya cyangwa se nkuko muri kubivuga muti twebwe twarangije kumuhitamo amatora nayo niko bigomba kugenda ni inshingano ni kimwe mu bigize demokarasi ni kimwe abaturage bagomba kugira uruhare mu miyoborere y'igihugu cyabo bihitiramo abayobozi babo kuvuga ngo rero ubivanyeho sinzi aho waba ushingiye kandi guhindura amategeko ahubwo buriya ngewe nashakaga kubaza niba buriya ntabije guverinoma igenera buri mukandida wemerewe kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wo kumufasha muri kampanye ze hano sinzi niba ari kubiteye wenda umuntu yazacekinga akareba ariko hari ibihugu babahanabije kwa n'amafaranga batagomba kurenza ariko hari ibindi bigomba gukorwa bigakorwa n'amashyaka yabo ariyo agomba kwirwariza agashaka ingengo y'imari ubiterwa n'itegeko cyangwa se na sisiteme igihugu kigenderamo ariko numva hano mu Rwanda ntazacekinga neza ko numva nta mafaranga leta iha abakandida ariko ntabwo ari icyo aba ari igitangaza bibaye kuko hari aho biri bakabaha amafaranga batagomba no kugerayo barenze muzabirebe hari abitwaza ngo urabona ngo twatsinzwe ngo kubera nta kintu twashoye ngo kandi ubwo ngo ishyaka riri kubutegetsi ngo wabona amafaranga gute ugomba guprintinga ugomba guprintinga abaturage ukabaha kampanye kampanye ikaba ifite ikimara mu gutsinda kandi isaba ubushobozi ubwo se wabuze uprintinze n'ubundi batakuzi byagenda bite bahita bakumenya kuko waba uprintinze none se abanyarwanda ninjije kuri batora impapuro wenda bakumenya bakakwihorera burya ntekereza ubwo ahubwo wavuga ibikorwa by'umuntu ibikorwa by'umuntu ibyo yakoze kandi ntabwo kugira ngo ukore ibikorwa byanze bikunze ugomba kuba uri perezida wa repubulika none se niba hari opozisiyo hari abavuga ati turamuhariye hari n'abavuga ati ubuse umukandida wa Green Party baratanze nanone kandidatire ye nubwo basanze ngo bituzuye ariko hari igihe cyo kubyuzuza ntari rarenga ndumva aba ari igihe cyo kubyuzuza bivuze ngo rero ntago nagendera cyane kuvuga ngo nabuze ukomprintinga cyangwa se nabuze uburyo warakoze ibikorwa ntekereza ko hari abantu baba bakuri inyuma iyo bakuri inyuma rero ndumva n'izo ngufu bazi guha wenda ntihunganye n'umuntu nk'uko wabivuze uti hari haba hatari na kompetisiyo kuko bigaragara ko umwe abaturage rero barangije guhitamo cyangwa se abenshi ariko ntekereza yuko ibikorwa nibyo biza mbere cyangwa se gahunda
ufitiye abantu yego ushobora kuba utaragira ibikorwa ko wasobanura gahunda yawe ikabanyura bakayigira inyuma bakabanyura nari nguciye mu ijambo navugaga ko hajyamo amafaranga menshi muharya bije ntibimaze niba yaramaze kumenyekana iyo guverinoma izashora mu matora ndumva ibyo ngibyo mwazabiganiriza komisiyo y'amatora yego ngomba kwirinda no kwivangira mu kazi ahubwo wenda nshobora kwibaza amatora azaba ku itariki 15 kiriya gihe campaign iba yatangiye imbere y'amatora umukuru w'igihugu aba akiri perezida cyangwa ijya ari kwiyamamaza nk'umukandida aba ari kandida perezida ntago abakiri perezida oya uyu uri perezida ntago byabaho ahubwo urashaka kumubaza utubwira igihugu cyo kiyobowe nande nibyo ngira ngo mbaze no muri ako kanya ese ni ryari azaba bakandida wa perezida abantu bagomba kubimenya nitangira 2022 ntago ariko akomeza gukora inshingano ze inshingano ze zirangira ku munsi w'amatora yamara gutorwa akaba ari perezida elu cyangwa se perezida watowe kugeza igihe arahiriye akongera kuba perezida wa repubulika cyangwa se niba rundi watsinze akaba ari we wa perezida yahagarika akazi urumva bigoye kujya guhangana n'umuntu mu matora we bari kiri kumwita his excellence wowe bari kukwita mister urumva niyo titre ye kubagiye mu matora ntabwo bimwambura title ntibishoboka ntabwo bimwaka title ahubwo u Rwanda rugiye kujya mu matora yaba ari abadepite cyangwa n'umukuru w'igihugu mu gihe umubano warwo n'ibihugu duturanye hakirimo uruntu ndetse binagenda bigi warudu bikurushaho kugira ngo ubwo duheruka ni Burundi imipaka yari itarafungwa niba nibuka neza ubwo heruka hamwe yari itarafungwa ubu ngubu noneho ngira ngo muri Kongo amaze kuba atakutabara ziri directe zina declare intambara nibindi byinshi kugeza naho bamwe baba kwikwisa bati leta y'u Rwanda yagize uruhare muri ibi nibi byejo byakunde byejo bundi bise kudetara abantu bashatse nabyo kubitwerera u Rwanda ntago mutekereza ko ari igihe gishobora kuzazana tension amatora ubwabyo wavuze uti hakwikuba hari umutekano ariko noneho usibye nibyo by'imbere mu gihugu dufite nibindi byo hanze tugomba kudiringa nabyo mu bitekereza iki nka leta y'u Rwanda ariko ntegereza yuko kubirebana na no mutekano nkuko ruvuze n'ibindi bihugu tubana niyo haba harimo igitutsi ariko mugomba no kureba nuko uyu munsi ibyo bintu bikorwa cyangwa se bicunzwe so kubera yuko haza agiye kuba amatora abantu bagomba kumva ko hari ibintu bidasanzwe bigiye kuba ko hari ibintu byatitse bigiye kuba byatuma niba hari n'ikibazo cyari gisanzwe gihari kigomba kugira kongera uburemere n'ubundi umutekano w'u Rwanda ucunzwe buri munsi n'isaha ku yindi kandi bikagirwamo uruhare cyane cyane n'abafite imishingano abasirikare abapolisi abaki n'abaturage bafatanyije nibikomeza gutyo nta cyagombye guhinduka ahubwo icy'ingenzi ni ukuvuga ngo ibyo bintu bigomba gukomeza gusobanurwa tuvuze ku kibazo cy'Uburundi waruvuze Burundi ufitanye ikibazo n'u Rwanda ntabwo u Rwanda rufitanye ikibazo n'u Burundi ibyo bintu bisobanuke abantu niba baraganiraga bugacya hakagira icyo batumvikanaho ntago ari cyo gihagarika ibiganiro niba rero bamwe bavuze bati twebwe dufunze umupaka ariko bibuka ko na mbere yo gufunga umupaka n'abayobozi navuga ko n'abayobozi b'u Burundi ntago babivuzeho rumwe hari ijambo umukuru w'igihugu yabanje kuvuga avuga yuko ngo u Rwanda ngo rufasha Red Tabara yego utangaje ko u Rwanda rufasha Red Tabara umaze umaze kujya mu nama kabiri gatatu muri Nairobi Luanda hari inyandiko wasinye nk'umukuru w'igihugu ndetse na nyuma n'umukuru w'ingabo kuko niyo abakuru w'ingabo barateranye barabisinya abakuru w'itabara iba muri Kongo dushatse tukagenda mu mateka tugasubira inyuma tukareba inshuro ingabo z'u Burundi zaba zaragiye muri Kongo zibyumvikanyeho na guverinoma ya Kongo n'ubuziro babyumvikanyeho bagiye kurwanya na Red Tabara iryo zina rinanditsemo Red Tabara yari yanditsemo FDR yari yanditsemo n'andi y'i Buganda nk'imitwe irwanira muri Kongo y'abanyamahanga wabishyizeho umukono si rimwe si kabiri si gatatu hama mu gitondo ugahindura ngo bari mu Rwanda hanyuma wamara no kubivuga ngira ngo ukuri ishyaka i Burundi yaravuze ati nzabaza abagenzi banjye muri FPR hano ko twaganiraga ikibazo cyabaye ni ikihe niho ngo ibiganiro byari bikomeje mu kandi kanya ngo umupaka barawufunze ni u Burundi bwawufunze ntabwo u Rwanda rwawufunze kuko nawe ufunga uvuga yuko wari uri mu biganiro aho ngaho urumva ko ni ikibazo wenda umuntu yashakira impamvu ahandi noneho na nyuma aba
abadepite twabonye babaza ministre w'ubanyi n'amahanga atari ko ku Rwanda rufite ikibazo na Kongo kimaze igihe kirekire kurusha icyacu kiremereye kurusha icyacu kuko haho harimo n'intambara ko bo badafunga umupaka urumva abantu baraganiraga mu gitondo bafunze umupaka ntago bivuze yuko abantu badakomeza kuganira kugira ngo iki kibazo nicyabaye kibe cyakemuka ariko ntago bigomba gukanga abantu ngo bavuge bati none nubwo tugiye mu matora biracitse cyane cyane ko bigaragara yuko amatora abera hano mu Rwanda nta mvururu nta kibazo gikunda kubamo habamo imvururu ukabavuta ise wa mugani ni umupaka ufunze turahungira ibyo byaba ari ibindi bindi ibya Kongo nabyo ni ibintu bimaze igihe ni ibintu biganirwaho wabivuze ko hajemo nibyo nibikangisho kuvuga ngo hazaba intambara n'ibiki byose ariko icyo nabwira abatwumva by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange umutekano urarinzwe ntago bivuze ko abantu bagomba kwirara ntago bivuze ko abantu batagomba kumva no gushakisha amakuru yibiba ntago bivuze ko batagomba kumva amabwiriza abasirikare cyangwa se abandi baba ariko mu by'ukuri umutekano urarinzwe abantu bagomba gukomeza gukora akazi kabo nk'uko bagakora ndetse no mu matora bakaba ahubwo banarushaho kwitonda cyangwa se no kwitegereza kugira ngo iki gikorwa cyacu ahubwo kidahungabana ariko simbona yuko kubera yuko haba hari ikibazo hagati y'u Rwanda n'u Burundi kubera ko bafunze umupaka cyangwa se n'ibisanzwe bivugwa hagati y'u Rwanda na Congo aribyo byabuza amatora kuba cyangwa se byatuma amatora ahungabana ngira ngo n'igihe cyatujyanye wenda sinzi niba hari ikibazo cya nyuma ufite ufite nk'ibibazo bibiri bya nyuma hari abantu bakunda gusharinga nk'amavideo ya Congo warukarangije oya n'ubundi biracyari maho ngaho biracyari maho ngaho turacyafite iminota 15 hari abantu bakunda gupostinga nk'amavideo cyangwa amashusho y'umukuru w'igihugu reka tuvuge w'u Burundi cyangwa wa Congo wenda ubona atari amashusho ahesheje umukuru w'igihugu icyubahiro abantu bari gukora icyaha cyangwa nta kibazo kuba twaya postinga kuvuga ngo gukora icyaha hari igihe byashoboka kuko hari ibyo amategeko ateganya ahana ariko nanone ku rundi ruhande burya iyo umuntu ari navuga ngo iki ari public biragoye kuvuga ngo abantu ntibamukoresha iki n'iki ariko hari ibyo bamukoresha bitesha agaciro umuntu bitesha icyubahiro cyane cyane nk'umukuru w'igihugu nibo bashobora kuguhana kubera ko ukoreye idarapo iki niki niba bashobora kuguhana kubera ko ikosa ibirango by'igihugu ibaze none umukuru w'igihugu ariko nanone ku rundi ruhande hakaba hari n'ibyo bakora atari ukuvuga ngo ni ibintu bahimbahimbye ari n'umukuru w'igihugu ari ibyabaye nawe yabikoze byabaye ku mugaragaro kugira ngo nuko itumanaho rimeze uyu munsi ariko narebye mu kanya nako gasekeje wakareba turebe uyu munsi nago nabonye n'umwanya ntamo ndebe uko kameze ari rega n'umuhanzi nubwo ari umuvugizi banditse baba bameze bate twa twisanzuye reka kagutemo arimo aravuga ibiki byo nubwo navuga nti ntamo ware n'umuhanzi nirebere ari nubwo ari umuvugizi ko ntamo ndebe ubwo se ni abakuru b'ibihugu bane ni na TikTok barawuceka aho ngaho ngo sijugumirara ariko urabona ko muzehe wacu ari uzi kunyuka urabona barakase bashyiraho imitwe aka kantu reka nkiyoherereze turaza kukwereka abantu batutaza kuri WhatsApp y'umuvugizi wungirije turavugana ariko arakanyoherereza kanshe yaringe akubwiye ngo uzateruye yego oya arakanyereka tukereka n'abandi wadohereje mesaje umukuru w'igihugu ntabona kuye ko nta mwana nta mwana bivuze ngo rero hari ibyo abantu bagomba kwitondera kandi no kubyitondera no ku ntabwo ari ku mukuru w'igihugu no ku bantu basanzwe ibyo mba njya mbona abantu bafata umuntu usanzwe cyangwa se niba umuhanzi cyangwa se n'undi muntu usanzwe kubusa kugera gute ni ibintu amategeko ahana yego niba rero babihanira ku muntu usanzwe ku mukuru w'igihugu byose no kwahubwo n'impamvu yakomeza uburemere bw'icyaha yego ni sawa ahubwo ubwo ngubwo umuntu aba yibaza ati nk'umuperezida akamubabaje ni nk'utwanda ukunda kubona dusekeje n'utwa perezida w'u Burundi ni twa nyabona tuba dusekeje akamubabaje buriya yarega he
yaregera aba ashobora kurega umuke munyiko nk'abandi ariko sinzi ko buryo yazakunde gasuka akavuga ngo nje kurega bireba nk'umukuru w'igihugu aje kurega Peter nyine byo nkubwira n'ibyinshi akenshi barabirenga bakabyihorera ariko ntago no kubyitondo ntago ari byiza cyangwa bakagucisha akanyafu mu wundi buryo eh mudi wacu mu Rwanda kavi Burundi saka oya birashoboka oya namba ngira niba bishoboka ngira niba yavi Burundi akaza kunkoraho mu Rwanda nako amategeko ya hano mu Rwanda sho kugwana kuri cyaho koreye undi muntu hanze cyangwa se wanakoreye hanze buryo amategeko hano bya mu Rwanda banza tukaburana ariko nkabura amategeko arabiteganya ibyo ndabyemera akaregera inkiko za hano se ari kubundi ubwo muza mahanga se nizibaho ariko hari ibyaha ushobora no gukora ntategereze kurega ubugenza cyaha hano bugeta bugukurikirana hari ibyaha ubugenza cyaha bufata bwibwirije bugakurikirana ndabyemeye gutanga ikirego cyane kandi ihame ni ukudafunga ni ukuburana udafunze ni ihame principe cyane yego wowe sinzi niba hari ikindi kibazo ufite ku byerekeranye n'u Burundi na Congo Congo njyewe icyo nashaka kumubaza muri rusange n'ubu ngubu hari abantu baba bakeneye kumva umuntu ufite pozisi ifatika nk'iyabagira icyo avuga ku cyiswe coup d'etat rero ngo wende utubwire nkawe umuntu akubajije ati kugira ngo wemeze ku kintu cyari coup d'etat icyo wabanza kureberaho aha ngaha biragoye kubera yuko ni ibintu ngiye gusobanura ibyo twabonye namo ninjiye mu niyo mpamvu nawe mbashyira ikibazo rusange kitari muri rusange muri Congo ariko muri rusange niba tugende kuri experience cyangwa ku bunararibonye ibyo tubona kudeta akenshi tubona ari nk'intambi ikigo kimwe cya gisirikare cyasohotse n'intwaro ziremereye kikagerageza kugera gute gufata ahantu hari sensitive cyangwa sensible niba ari kwa president wa republika radio na televiziyo kibuga cy'indege kugira ngo barebe yuko nibamara gufata bimwe muri ibyo niba ari ikigo kimwe cyasohotse n'abandi baza kubakurikira kubiyungaho cyangwa se baza kubarwanya ngira ngo muri rusange ni ibyo ngibyo bavuga uti baba bagamije guhirika ubutegetsi no kujya kwa perezida wa repubulika guhirika ubutegetsi no gufata radio kugira ngo ubwire abaturage uti radio guhera ubu ngubu turayikontorora aha niho ucisha amatangazo niho ugira gute guhirika ubutegetsi no gufunga imipaka ubwo abanza ugafata ikibuga nk'uko tubivuze ikibuga cy'indege n'imipaka n'inkiko z'igihugu ugahita uzigenzura ukazikontorora ngira ngo muri rusange ni uko ngo tubona ko leta zigenda niba rero iki gihe ubikoze gutyo ari nk'uko mbivuze ari ikigo kimwe cyangwa bibiri byasohotse byumvikanye noneho n'abandi bagakurikira ubwo igacamo cyangwa se bamwe bakavuga ati hoya ugasanga ahubwo noneho ibyo ari kudeta bigize gute bivuyemo intambara ubwo rero abantu bazisesengurira bakareba ibyo bumvise n'ibyo babwiwe hanyuma tunategereze hari abafashwe ese hari iperereza ubwo rizakorwa hari twumvise ko harimo abanyamahanga twabonye n'amatangazo niba atari fake ku mbuga nkoranyambaga zigaragaza byinshi bavuga bati bo mu Amerika bo nibo batwohereza baduha abantu bacu n'iperereza naryo rizagera yaho rigere rigaragaze ibyabaye koko ibyo ari byo kuko ndumva nta biratangazwa byaba byaravuye mu iperereza cyangwa se ibyo bari abafashwe babajijwe okay ni sawa cyane ubwo uheruka hano twari turi kuganira tukubaza haraje iminsi mike y'abafu batangiye gushyira amasaha yo gufunga bavuga bati gufutaha ni saa saba ndetse na saa munani tujye tukubaza watubwiye yuko biri mu igeragezwa niba rebe ibyo byica n'ibyo bikiza aribyo byinshi bazongera bakicara cyane ko atari itegeko ryashyizweho ritari birangira murabona kiri kwangirika cyangwa anytime ariko bivuga ko bigeze gutanga ubuhuru ahubwo buriya buhuru bwo bwangije iki kuki butagumyeho ariko ni nyuma yaho cyangwa n'imbere yaho sinivuge niba ni nyuma yaho cyangwa ari imbere yaho bagaragaje imibare bagaragaza yuko nabiye ntitwavugaga ngo abantu barahomba bagera gute basanga ubanza haravuyeho rimwe ku ijana ariko bagaragaza yuko ibyaramiwe cyane cyane ubuzima bw'abantu ubuzima mvuga buzima bw'abantu ni ukuvuga impanuka kubera ko abantu banyweye bagasinda hari no kuramira ubuzima abantu babamo buri munsi abana basigaye babona ababyeyi abagore basigaye babona abagabo bataratahaga
ibyo byose baje gusanga bifitemo uburemere kurusha birya twavugaga bitavuze yuko nibuvuze uti abantu reka dufate nk'ibi muri ibi by'ubucuruzi n'ibyo byose havuyemo rimwe ku ijana ariko twaramiye ubuzima bw'abantu runaka yuramira ubuzima bw'abantu runaka ni ukuvuga no kubavuza kuko nabeho hagendaga amafaranga menshi n'ibiki byose baje gusanga inyungu zirimo nizo nyinshi kurusha biriya twikanze ariko bitanavuze yuko urumva sizino hagomba kuba bagiye gushira umwaka wewe muri uno mwaka hazashira umwaka bibaye abantu batakongera nyuma y'umwaka bagasesengura bakongera bakora imibare ariko aho merukira imibare nuko ntaje mfite detaye byaragaragaraga yuko ibyiza birimo ni byinshi kurusha ibyari byadukanze cyangwa se impungenge abantu bari bafite okay ya nuko ahise kugera ku kantu k'amasaha naburarirwa ya buriya nari nkibereye no muri Congo ko watimutse ko wakiri muri Afurika reka tubyumve aracyari muri Afurika Congo urashaka kubaza yikize muri Congo se urumva wenda tunabivaho iby'amasaha kugira ngo mbone uko nsubira muri Congo rwajemo no kunywa tunashimire ko twabonye baganira n'abahanzi ofisi yanyu ku bijyanye na campaign ya Tunweles ni initiatives twagiye tubona nziza twakunze hari n'izindi mugenda mwevuvingamo n'abahanzi n'abatari n'abahanzi gusa ngira ngo mwagiye mubonana n'inzego zitandukanye kugira ngo nze kugarukira rimwe kuri ibyo bya Congo tunasoza ese mubona hari umusaruro bitanga nyuma yo kuganira nabo hari icyo byagiye bifasha birafasha kuko ubu ngubu aba ntago bashobora kwirengagiza ingufu ariko mu kinyarwanda babita ngo icyo buriye aba influenceur cyangwa aba influencer abafite ijambo byaje kunanirwa kumvikanwaho bamwe bajyaga bavuga ngo nabavuga ngo rikijyana ngo ririjyana rijya hehe abavuga rikijyana ariko n'abayobozi ahubwo wenda n'abafite imbaraga ku mbuga n'abayobozi rega bumwe influencer birashoboka ariko ubwo abayabaye umwinfluencer ni ukuvuga ku influencing abantu ntabwo ari ikibazo cy'imbuga nkoranyambaga kuba ufite imibare n'iki ni ukuba ufite ubwo bushobozi bwo kuvuga ikintu abantu bakaba bagukurikira yego you influencing people urumvika ndabona yuko nk'uko wari ubivuze ubuzima ngo twebwe nko mu buvugizi bwa guverinoma turi muri communication abo bantu ushobora kubirengagiza baba abahanzi baba abanyamakuru ndetse n'abantu hari abakina filime baba influencer hari n'abakora ibiganiro baba influencer kandi ku macano yabo ya YouTube hariyo narebaga ejo bundi yari ifite ibihumbi 210 kubera ikiganiro kimwe yakoze nta minsi itatu irashira ifite ibihumbi 220 uribaza kugira abafollowers ibihumbi 10 mu masaha 72 ari ikiganiro ngo ari amagambo gusa ariko nk'uko bivuze ushobora kuvuga amagambo ntibagukurikire kandi bavuga bagukurikira bivuze ngo rero muri kampanye zitandukanye twe turakorana kandi dushishikarizana n'izindi minisiteri yuko nabo babikora bashaka ko tubagira inama tugafatanya tukaba akenshi ubu ngubu duhari turanafatanya ejo nababwiye hari abanyamakuru twaganiriye benshi cyane kuri ku byo abamotari bazababwira ejo urumva niba abantu hari ubona hari ntago navuga ngo hari ikibazo cyangwa hari impinduka zigiye kuba impinduka zishobora kuba wazitura ku bantu bakazakira nabi wazivuga utabateguje bakabyumva nabi kandi bifite n'inyungu ku buzima bwabo ariko wabanza guhura nabo ba influencer n'abanyamakuru n'abandi batandukanye bashobora kugenda ukabaha amakuru bashobora kugenda bagakora inkuru basobanura neza ikigiye kuba ugasanga murabyibuka nza hano kigenda uba hari zibo twariganiraga ku bibazo bya mubazi cyane abantu bavuga batera ko mudutore ibintu baza gusanga bamwe barazifite abandi ntibazifite ari ibintu ibyo ngibyo ni ibintu byose twagiye dukuramo isomo ukavuga niriya kampanye niba ukoze kampanye Tunweles ririya jambo ryaravuzwe rivugwa ngira ngo ni minisitiri w'ubuzima warivuze muri kampanye twe twakoze iwacu ku kazi buriya n'abahungu bari barimo n'abakobwa barimo ni abakozi dukorana n'abajene nk'amwe ariko dukorana ariko reba ririya jambo ryageze kandi uraryumva nyuma ugasobanukirwa icyo rivuga nyuma ukaritekerezaho kwibaza impamvu n'ibindi bisobanuro biba bitangwa bivuze ngo rero muri mu isi turimo uyu munsi
bira bintu rusha kubyirengagiza ntibizigera bisubira inyuma kuri iki bizajyana n'ibyiza nibibi ariko ntegeza ko ibibi bigenda bisigara ibyiza akaba ryo bikomeza kujya imbere ni ngombwa rero nuko tubifatanya haba mu bahanzi haba mu hari abahanzi baririmba ngo harya ngo nizisi gospel byose nta numwe ugomba gusigara ngiza amahirwa mugano bari muri communication mu minsi ishize minister w'urubyiruko ndetse n'ubuhanzi mu nshingano ze yahuye n'abahanzi n'abakoresha TikTok cyangwa yego hari harimo bamwe mu bo yahuye nabo nawo gaza kubyivugira tugiye mu nama y'umuryango y'abahanzi n'abandi baba hafi y'abahanzi avuga kuri Bitkira ndetse na Nessa abo bahanzi urabazi oya Bitkira na Nessa ntago mbasi ah ntago bazi n'abahezo kandi n'umukoje imana bakoze umuntu ushinzwe gutanga amakuru bwa mugani ni ikosa kandi bakoze ntago ari ikosa ntago ari ikosa none se niba bafite imyaka 20 nge nifite se nkani kandi kuna bwo numvishe ngo bakoze indirimbo se ivuga umusaza kandi narumvishe ngo ofisi yanyu niyizakira maze kwakira nk'indirimbo 80 reka da yeah biraza kugenda bise bazizana ngo bigende gute kugira ngo zisafashishwe hari zifashishwe mu matora hari ku matora y'umukuru w'igihugu matora y'abadepute komisiyo y'amatora ikeneye indirimbo barimo barazizana rwose wait indirimbo zivuga ku mukandida wa RPF zijya muri ofisi y'ubuvuzi igize bw'igihugu cyangwa zijya kuri RPF zijya ku indirimbo barazo twazishyize ahantu hamwe communication tukazohereza zigomba kujya ntabwo twe tuzitamo ah tumeze nk'iposta ah ni channel ihuza hari nk'indi ndo wakoze yaryirindi cyakari hari n'ibindi byenze RPF ni ukuvuga ngo Pere hari na Pere ni ya Pere inyeririje ni ya Green Party nayo ayibakira wakoze atatuko ndarandika ko bafite ngiye no koze indirimbo runaka wakikoreye yanuze yandi ahubwo ndaza gukora ya wa mutipe abaga muri Zumbi Comedy wiyamamarije kuba umudepite yavuga ati mu mutore eh ikibazo rugiye kubaza kuri abahanzi nange kukubaza n'abahanzi n'undi basanzwe bakoreza indirimbo rimbo wumva zirimo amagambo abajene bashobora kumva ariko atari indangagaciro z'igihugu cyangwa se z'urubyiruko muri rusange ariko akaba yakora indirimbo ariko ivuga neza inari mu butumwa buhambaye bunahagije kuba yavugira umukuru w'igihugu uwo muntu bishobora guhuzwa n'izindi ndirimbo yakoze cyangwa murebe iyo ngiyo gusa yakoze ntago murebe ibindi yakoze ariko ugiye guhuza umuntu n'indirimbo yakoze ni nkuko bavuga ngo umuntu yaririmbaga indirimbo zisanzwe turi kwenda n'izi nizidahuye n'amagambo nk'izo ndangagaciro vuba noneho ejo yavuga ati ngiye kuririmba gospel baterekarekareka ntibishoboka ntushobora guhinduka yego ntibishoboka cyangwa se umuntu akava muri gospel akaza byarabanze banje kundeba wowe biganza byatobye uburozi binkamira amata ntibibaho barabanze banje kundeba kandi nta burozi buba bushyushye no guparitisipa muri gahunda z'igihugu yego noneho se umuhanzi muri gospel akoze indirimbo y'ishyaka runaka cyangwa se ya umuryango akayitanga bayangira icyo bivuze ngo rero niba yakoze indirimbo hari n'abajya baza kundeba kuri YouTube abantu bakazambaza ngo wowe nk'umuvugizi wungirije guverinoma iriya cana ya YouTube wagiye gute ntayo mvuze hano ariko hari izihari ziganira nyine nk'uko bivuze baza kundeba baca muri sisiteme baca ku kazi raporo iza imbwira ngo naba twari ibiganiro bakora ntabwo ugomba kubakira ndabisoma ndabwira nti ariko se tubakiriye nimuba mubona barayobye ahubwo kuki tutabakira ngo tubagarure mu nzira ndabwira mubareke baze baraza turaganira za mvugo barazitondera bya ariko ntikabura ati brown tuba tumugezemo ni kuri cya gihe tujyamo turabivuga nicyo kiganiro nagiye kureba igisanga cyagize views nyinshi noneho n'abantu babo barabashimira noneho mwagiye ngo ariko mugaruke no mu byacu bivuze ngo rero niba hari uburyo basanzwe baririmba mbere na mbere menya ngo uburyo basanzwe baririmbamo nizo cyo kureba turasanga batagera views miliyoni abajene barabakunda inshuti z'urubyiruko icyo nicyo nirwo rubyiruko dufite ntabwo ugomba kuvuga ngo anya abajene we ntabwo ugomba kuvuga ngo rero ngo kora ko bahinduye none bagiye no mu bya politique banagerageje no kuvuga n'imvugo yumvikana yaba ku bajene n'ubundi barayumva bumva zombi no ku bandi basanzwe ngo kubera ko bigeze kugira gutya ngo ntabwo bafata indirimbo yabo maze n'umuntu wakoze icyaha arafungwa akababarirwa agafungurwa ntazwi ngo nuko yaririmbye kandi umenye ko burya mu buhanzi njye nkunda kubivuga nta mupaka urimo umupaka umuntu niwe wishyiriraho nta muntu ushobora kuza kuvuga ngo nshyizeho umupaka ariko hari ibyo uririmba abantu bwabo
akabaro bakwishyiraho umupaka avuga ati ngindi dushaka kuyumva wakabije warengereye ariko niba koze indi nziza noneho tukuhita nziza ijyanye nibyo nibyo turimo cyangwa se nagahunda zihari hacya tubuza kuyakira ahubwo ngenda n'amafaranga n'amafaranga menshi kugira ngo abone ko yari yarayobye akomeza akore n'izindi cyane ni n'uburyo ashobora no guhera aho ngaho niba koko yari yaratannye ndavuga ati okay ndabona n'ibi cyane ibintu byo bidahari biryo ahubwo reka bayisohore ntigire icyo bamarira barisubirira muri bya bindi bya ikibazo bari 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 twari tuzi ko tuyobotse nta none nta kigenda reka reka tubahukure akuru bukuru babiryoshye iyo umuntu uza umuziki ariko uvuga none mu buryo bw'ubuyobozi ariko ugasanga kenshi abantu bamwe bari mu nzego zimwe na zimwe zireberera abahanzi ntago babumva umuziki nk'ukuntu ari awumva reka nkubwire urabona hari nk'ibi tuba tuganiriye gutyo hari abantu bashobora kuba batureba batari bazi n'abo bahanzi bagahita bajya kubareba ku kanya kubera ibyo tuvuze cyane na hano niba umuntu nta muntu wamutegetse gukora indirimbo y'amatora ariko yafashe inisiyative uravuga ati bivuze ngo nubwo mubona muvuga ngo ararangaye arangariye mu yandi magambo ariko aranakurikira mu buryo bwe gahunda zibera mu gihugu nuretse ko afashe umwanya iyo ndirimbo akayikora kandi ikabona nziza noneho uvuge ngo ngendeye ku byo wakoze ejo uzanye indi ndirimbo ngo ngusubije inyuma ibyo ntabwo ari byo buhe nimero yanjye bayohereze ndaza kubaha nimero yawe ariko bashobora kuba barayoheje ko numvise minisitiri ayizi yayivuze birashoboka rero ariko ndaza kuyiguha by'umwihariko haje indirimbo nyinshi rwose ndumva ariko numvise ngo ntabwo barayi masteringa nta kabije buriya baba baragennyera oya turaza bashinga indirimbo nk'izo urumva ugomba kuba ufite igishoro first of all umuryango wacu umuryango wacu dutoza kwigira amatora muri ubwo buryo umuryango wacu dutoza kwigira wigire hanyuma numara kuzana igihangano turebe uko bimeze ntabwo wabasubiza inyuma rwose nibyo nari ndi kuvuga ku byerekeranye n'abantu baba bari mu nshingano zo kurebera abahanzi ariko usanga batanawuzi cyangwa batanabizi cyane mu minsi ishize abo bantu bahura na minisitiri w'urubyiruko ndetse n'ubuhanzi mu nshingano ze twagize Debaro na Peter turibaza ati se ni iki buriya minisitiri yagiye kuganira nabo turareba dusanga nimba yaragiye kuganira nabo ku iterambere ry'umuhanzi ntiyabaye umuhanzi iryo terambere ntiyanaryize turareba turavuga tuti nimba bagiye kuganira ku byerekeranye n'ukuntu babyaza umusaruro ubuhanzi bwabo ntabyo azi ntabyo yize nabyo ariko ntabwo ndi kubeshya minisitiri runaka atarize ibi n'ibi ntabwo bashobora gutuma ntabwo wavuga yuko izo nshingano afite nko kuyobora ibyo ngibyo atabishobora cyane ntitujye tugira abaminisitiri ba defense batagezeho abasirikare cyane kandi minisitiri ikagenda neza wenda hari ibintu biba biri speciale uvuga uti byanze bikunze niba agiye muri iyi minisiteri yagombye kuba afite ubumenyi ubu n'ubu ibyo ngibyo ni hari minisiteri zo zaba zimeze gutyo ariko izindi muri rusange iyo umuntu ajijutse kandi minisitiri ngira ngo wakiriye abo bahanzi nawe ni umujene utuma twishima ni umujene nkabo noneho minisitiri ofu siteti bari kumwe ni umujene nawe bivuze ngo rero kuba yakumva ikibazo by'umwihariko by'abahanzi byonyine no gutega ugutwi gutega ugutwi niyo nta jambo na rimwe yavuga akaza akabatega amatwi abari abanyamakuru bakaza bakavuga harimo abanyamakuru b'abahanzi abakora muri studio bakavuga ba aranjeri bakavuga ese ufite uruhare rwose ni ikize cyane amuza gufata amata akabanza akajya kubyiga akajya kubyihingaho noneho akazagaruka abasubiza cyangwa se mbere yo kubakira hakaba hari ibyo yize kuba rero uvuga ngo ntabwo yabyize cyangwa se ntabwo yabikozemo none se ko yafashe inisiyative yo kubatumira ahubwo ngegera ngo twe twivugiraga yuko yari akwiye kuza hano muri the choice akabivugira rusange kuko ubutumwa yari agiye kubaha bwari rusange kujogora babiri batatu se nibyo njye ntumvaga icyo bisobanuye nonese kiyo tugende rimwe inama irangira nta kigezweho ikintu cyose gifite aho gitangirira n'uwo wirusize ategereze bazamuhamagara ikintu cyose gifite aho gitangirira na biriya nabyo bitabaye manda yose ikarangira nta muhanzi yakiriye nabyo byanengwa atangiriye hariya nta kizabuza wa mugani guhamagara abirusizi mu buhanzi harimo ibyiciro bitandukanye gakondo
nako murabizi nzikura tubirondora hano ashobora kubyakira kubakira mu byiciro ashobora kubakira bose muri rusange ashobora kuzakira ejo aba DJ ni ikiciro kihariye abakora muri studio ni ikiciro kihariye ibyo byose biri mu nshingano ze ntegereza yuko kandi izo nshingano banazishyizeho vuba bazimaye vuba ndumva ahubwo yaranihuse byarihuse ku buryo hari abo yakiri hari ikibazo kiza kubona ugenda mu kitajye mu itangazamakuru bakemuye bari bagaruye cyamise ndumva byarageze bikajya hanze abantu bakabiganiraho nticyakemutse se bivuze ngo rero uyu munsi ikinyenzi naho ahereye ejo n'ejo ubundi yahamagara abandi mu byiciro cyangwa se muri rusange kandi biri mu nshingano ze biragaragara yuko no kubahamagara kugira ngo yumve n'ibibazo bafite kumva gusa ibibazo bafite ukamenya ngo ejo umuntu yahera ku kihe nabyo aba ari igikorwa cy'ingenzi ese biba bikwiye ko umuturage yumva akagiriwe impuhwe iyo bari kumukorera ibyo bashinzwe oya ntabwo ari impuhwe n'uburenganzira bwe umuturage ntabwo ari impuhwe ni uburenganzira bwe aba afite ahubwo wavuga uti hari igihe bidashoboka kubera amikoro kuko mu gihugu ntabwo habamo gusa ubuhanzi habamo ubuvuzi habamo amashuri habamo umutekano habamo ibintu bitandukanye ubuhinzi n'ubworozi igihugu kikagerageza gusaranganya bitewe n'amikoro ariko ni uburenganzira umuturage aba afite bwo bw'uko leta ye imukorera inshingano izi n'izi bitewe n'izo buri wese nyine afite uri mu buhanzi urareba abahanzi mu buhinzi n'ubworozi uri mu bukungu ibyo byose bira minisitiri cyangwa se minisitiri bishinzwe cyangwa se ikigo kibishinzwe biba bikireba iriya stade bari kubaka hariya ubu ngubu ntiziri kwicinya icyara kwisa neza ni uko rero ariko ni inshingano nyine bikaba n'uburenganzira ku muturage kuba yabaza ati ngewe kuri ibi ngibi ko mwagombye kubinkorera bimeze gute mbese ntuza ntabizira by'abahanzi sandire state minister ndamubona bari bari kumwe ariko gihe kunini inshingano zabo yahozemo muri Moto Foundation yahozemo muri Ati Rwanda byose iyi nibyo nakubwira Ati Rwanda yabaga ni Imbuto Foundation nawe niho yayoboraga none nakugira impungenge ku bari abahanzi ureka tuzarebe umusaruro bizatanga ndumva babu ntago twabiganiraho ngo tubisoze niyo mpamvu akomeza kugenda duha umwanya mu bihe bitandukanye tunamushimira kandi cyane ko bigenda bigana heza kurushaho ibiganiro bizakomeza kugenda biryoha nibaza ko twamushimira hatabaye hari ubutumwa bw'abantu barimo kutwandikira bafite ibibazo nabo bifatika dushobora gucishamo amaso nakomeje kugenda ndeba nabonye n'ibyifuzo by'abantu ku giti cyabo bamwe bati muvuge ku muziki nyarwanda uko ubona abandi batazasabira amafaranga Rayon Sports ariko yaririmba indirimbo ntibihagije Rayon Sports njye sinanayisabira amafaranga niyo naba nabonye aho ari Rayon Sports sinayiha amafaranga impamvu Rayon Sports niyo kipe muri kino gihugu ifite abafana Rayon Sports ifite abafana benshi bababyaza umusaruro bate muri abo bafana urimo oya ntabwo ndi muri yo warayiririmbiye ariko ntarayiririmbiye aperi ndayiririmbira mukuru ndayiririmbira ikipe nasiyonali ndayiririmbira njyewe narerewe hano ku Gitega ubwo urabyumva nyine neza kiyovu kabisa uyu munsi ngo Juvenal yagiye mu nama ejo ngo bamwangira ko yinjira ariko se yagiyemo nkana afite ikipe none se ariko ni nk'umuntu wahoze muri Kiyovu iki yavuyemo ariko hanyuma agura niba nanumvise neza urugende banahindura izina ibyo bintu byose ariko erega mu nama niba habaye inama rusange hari amategeko abantu bagenderaho yego niba bavuga ngo waje ntukiri Kiyovu ntukiri Kiyovu waguze rugende rugende se amastati mwarayakoze muyahuza neza n'ibyo basaba ese bivuga yuko uguze ikipe uhita uba umunyamuryango ese bivuga iki iyo ari umunyamuryango kubera ko ari muri Kiyovu ukavamo bigenda bite ibyo byose ntekereza ko ari ibintu abantu bagomba kubanza kureba kuko inama nk'iriya yaguye yahuje abantu kuriya iri bufate ibyemezo ntabwo hajyamo abantu batabifitiye uburenganzira bigomba ko ni nacyo bigomba kubanza kureba gusuzuma abantu baje bafite uburenganzira ndetse n'abaje bafite ububasha ibyo ngibyo rero ntago wabirengaho ingaruka yo kuri Rayon Sports ntegeza ko Rayon Sports yari ikwiye kubanza gukoresha umutungo ifite w'abafana ikababyaza umusaruro abafana ba Rayon Sports bababyaje umusaruro bakaba managing kuko bagomba kumumanaginga nta nubwo bakenera
ibi bigo birwaho ngo basinye amasezerano y'ubufatanye niyo kipe ifite abafana bano hano mu Rwanda benshi cyane yago muri kwindi rwego bitewe n'abafana ifite Ah ibyarebe byo nibibazo. Ushaka kurya araza akababeshya stati ya stade karangira uko undakaza karya. Bikabakomeze barwane nabyo ntacyo. Ariko numvisha bavuga ko barimo kubikemura wende ibyarebe bizagira. Nibura bifite umurongo. Tureze hari zigenda ko zigenda zikora umurongo urimo uragaragara. Hari n'uwabazaga niba nawe ufite ikipe y'umupira w'amaguru anabaza ati si igisupu supu yaraguhombeta umwibagirwe. Uhamwibagirwa gute buretse abatwike mu matora. Direct yahisagemo wese supu naririmbamo turavuga ko ari umuhanzi wa naririmbamo urabaho mukini ya mahinga mu matora uyo mvuze indirimbo ya matora uza kuririmba mu matora arabona mikiraka twese mikiraka kuririmba ibindi bindi bindi kandi buriya kumwimishije kiraka muri live mu kigali oya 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 sumubwire tumwanze nka akuri umuduri mu matora bemeze neza reka nkubwire ubushize ubushize hari indirimbo akabando nk'indirimbo nk'eshatu zaje mu matora nyuma muri kampanye kureke aho bazisanze zivuga zirahitinga zita zijya mu gihugu cyose ndandambara murayibuka bivuze ngo rero n'ubu ngubu hari indirimbo ziri kuza hari izo tuzahitamo zikoze neza amagambo injyana n'uko zicuranze ariko ntibyanze bikunze kampanye nitangira hari izindi tuzahura nazo zitigeze ziza kubera ko abantu batanafite n'ubushobozi cyane batazi n'inzira bicamo ariko tukarwanyira tukavuga tugeze tuvuge hakurya ishyamba twarenze ishyamba Nyungwe twambutse twageze Rusizi tugezeyo hari indirimbo tuvuge niho kampanye itangiriye indirimbo tugeze turumvise twumvise turayikunze igihe tujya mu gihugu hose bivuze ngo rero nibyo tuvuze ashobora gukora indirimbo gisupuzi ubu mwarazimenyereye mu zindirimbo akora zigahitinga iyo ntihitinga kuko rero nahinduye cyane nibidahitinze rero ntabwo indirimbo niyizijyana ku rutonde rw'indirimbo zizakoreshwa mu matora bitewe n'uko abantu bayikunze hari umugabo w'umunyarwenya wita Mitsutsu yakoze indirimbo idasanzwe nayo y'amatora mureke kampanye itangire zigatangira kuvuga kuko tugomba no kwirinda kunyuranya n'amategeko yo kwiyamamaza igihe atangirira zizicayura nzakora album ahubwo uzabavugira umuvugo wabonye se wabonye Harmonize atakoze album ivuga perezida wa Tanzania cyane aya nayo ntsinzi ya Harmonize mu Tanzania oya Samia Suluhu wa Tanzania album rwose indirimbo 10 zose na perezida yizamo rwose bironcho yo kwironchinga munari ibi bintu bimeze neza cyane ariko na perezida wacu yagiye mu gitaramo inkuru ya 30 n'ibindi bye bitandukanye na waraza eh perezida wacu usabahanzi n'abashyigikira cyane ari umuntu adahura nabo cyane kabisa usibye no guhura n'ibindi byinshi arabikora ngira ngo reka ariko bwa nyuma reka mubaze kuri Trace gatoya Trace ngo nagizongera kubera mu Rwanda nkeka ko Trace Awards bari bafitanye amasezerano y'umwaka umwe ngira ngo nakoze n'ikindi gikorwa kizaba mu mpera z'umwaka ahubwo njya mu kwa cumi cya Trace ejo uzambaze nzavuga ejo nzakubaza kuko amakuru ahari avuga ko ngo bashobora kuba boba hari amafaranga leta yashyizemo kugira ngo Trace ize hano bya bindi se Bruce Melody yavuze mu nama y'abantu n'umuryango rero oya twabibaza kugira ngo abantu bagende kuguha twabibaza rwose umuntu agatanga amakuru ejo nzakubaza hanyuma tuzababwira abantu kuwa kabiri uko bimeze iyo kiragenda na Trace bamwe bati ko mutarebera kuri Uganda ngo abatinganye mu bafatira ibyemezo nibyo abantu barimo barandika hano ise wa mugani itegeko ko ntari hari nta n'umushinga waryo rivuga ku bijyanye na itegeko twese tugenderaho ribuza ivangura iryo ari ryo ryose u Rwanda rero icyo ruvuga ku bijyanye n'ubutinganyi cyane ise ntabwo cyumvise ari nka bya bindi bavugaga yuko u Rwanda nta pozisiyo ruri hagati mu rurimi sobanutse dufite amategeko abuza ivangura iryo ari ryose rishingiye ku gitsina urw'umubiri amoko bira bujijwe bivuze ko u Rwanda rwemera ubutinganyi rero ntabwo rubyemera ahubwo rwanga ivangura irya ryo ryose ivangura irya ryo ryose iyo ubyanze ubwo bugira gute nihagira uwo uhohotera wishe itegeko uwo uhohotera umuzize umujije kimwe muri ryo mvuze nakazi kawe yes nakazi kawe ndeta hano umuntu wabyandikaga hano muri comment twandera ariko rero naryame ubundi yirinde Jackson Imani uzibeshya ukagira uhohotera itegeko rirahari ndumva ari ibyo bisobanutse twagushimira cyane ariko yaragiye guhereza ubutumwa abantu badukurikiye ngira ngo nuko twese tumuca mu ijambo ariko sugira ngo biranarangira
ubu bamotari mu gitondo tubabwire nabo ko bagomba kuzindukira mu nama. Mu nama babahamagaye butumaze nibagwa. Sandini n'igice nibwo bagomba gutangira kugeza ngira ngo mu masatano. Ubwo nabantu bafite gahunda yo kugeraho bajya. Bajya bareba urundi buryo bwo kugenda. Nta moto baraza kubona. Ni kuva sandini rwo nuba kugeza saa 5. Amanya tabati nyine ubwo ngubwo ni hatari. Tabati uba wumva icyari cyo. No kugenda n'ibirenge. Tabati. Na gato gito. Na gato gito. Yego. Hari ubutumwa wari ugiye gutanga ubwo ngubwo. Ubutumwa nataka nuko wa mugani tujye kujya reka tuvuge mu bihe bidasanzwe ariko bidasanzwe si ukuvuga ngo ni ibihe ngo byacitse ni by'amatora ni ugutora ubundi twatoraga buri myaka 7 bizaba biba muri myaka 5 ni igikorwa dushikariza abantu bose kwitabira bakagitabira mwituze mu mahoro nta muvundo cyane cyane abo bashya wumvise ko ari benshi miliyoni 2 z'abazatora bashya nabo bakabyitabira gutora mu Rwanda sagahato gutora mu Rwanda si itegeko ariko ibyiza nuko buri wese yajya gutora kandi akiteramo uwashatu no mwaka wabayemo ibikorwa byinshi byinshi bimwe tumaze no kubirangiza inama y'umushyikirano yagenze neza ntiyari iherutse murabyibuka Rwanda Day yagenze neza kwibuka byagenze neza ubu tugiye kwibohora tugiye gutora kwita izina ni kucura 20 dufite ibikorwa byinshi kugeza mu mpera z'umwaka ku rundi ruhande nanone mwabikomoje mwanagize neza kubirebana n'umutekano abantu ntago bagomba kwirara ariko n'ubundi nta n'ikigomba kuba kuri umutima umutekano urarinzwe kandi nabo bakabigeramo uruhare cyane cyane ibyo bikorwa dufite uyu mwaka n'ikiza mwaka utaha cyane igikorwa cy'amagare champion y'amagare y'isi n'ubwambere izabibeye muri Afurika abantu n'ubwambere izabibeye muri Afurika turateganya kwakira hagati y'abantu 20 na 25 abantu 20 na 25 kubacumbikira no kugera gute ni twese ni tutabigera mu ruhare bashobora kuvuga bati n'undi w'abanyafurika niko babaye ntago tuzasubirayo bivuga ngo nitubikora neza tuzadufungurira abandi muri rusange rero ni icyo navugaga yuko kwitabira izo gahunda zose ni ngombwa ni byiza nibyo koko havuga ibintu byinshi yuvuze nka kuri ya Philippe yaravuze ati tubona ibihugu byose nta kigendera ariko no Uganda nta kibazo gihari Tanzania nta kibazo gihari na Congo dufitanye ibibazo umupaka n'umfunzo n'ubwo hari ibibazo bivuze ngo rero ntago ari hose kandi namwe mukajya mudufasha gukomeza gusobanura ibintu no kutuza no kuduhamagara tukaza kubisobanura ya kanya kabonetse ni sawa cyane reka tugushimire kandi tunagushimira ukuntu iyo tugutumiye witabira ubutumire bwacu buriya hari indirimbo ya gospel muri no ujya wumva gospel rimwe na rimwe gake ariko ndazumva gake hari nk'indirimbo ya gospel muri no minsi uri kumva se hari igiswere njya numva ya muhungu w'inzobe hari yitwa nde ewe bwo mbonye iyi nabonye bari no kuririmba ngo niyo muri American Got Talent ni na siri se yageze se bitaka guciyeho wowe akambwiye niwe byo byamubwira rero ngo ngo ni wowe kaci kaguciyeho bo akaza yaratwerekana ama video ndaje ngaguye cyane bitangira dusangira kumva turi abana abasaruzi ndibuka ko twiganirwa Rwamagana twari abatumye baza kudukorera konseri ariko ndakubwiye urabireba ugashishura umeza kabisa kandi noneho ari abatipe baba gospel bakugira ikintu kimwe barashyigikirana umuhanzi wabo nibo mbona bajya muri iki kizu cya hano hakurya bakacyuzuza bakagikubita ideni se ko ari nk'ishyaka ideni ni nk'ishyaka ntabwo bahamagara abantu ngo bange kuza ideni ibyo nina kubwira ko bifite amategeko kuza kuvuga ngo nubwo ndavanguye hari ubwo mbabuje urumva we ndo ibyo nakubwiraga ibaze uko nduba hari konseri iherutse kuberamo nduba niyo umuhungu witwa Krizonda Singwa abahanzi ntarinzi ni ukuvuga ngo batamenyekanye nkuko mbonye amaze kumenyekana ariko ngira ngo sare yaruzuye byari bimeze neza none se niba aba gospel bashobora kuza kiriya gisare kabiri gatatu no kumuhanzi tutaramenyera ubwo Rayon Sports iri mu biki akore sport wa mugana wose ibibazo n'abafana ifite ibaze niba ni ukuvuga ngo bo bashobora gufata umuhanzi wabo bakamuzamura ku rundi rwego akaba umustari nagiye muri Kenya ngiye mu kazi ntabwo mushobora kumva ukuntu mbonye ari umustari muri Kenya ni umustari cyane ndoro bikubita nayo kuko nimwe na rimwe hari indirimbo zarimba mu giswahili n'icyumva yes biteye ubwoba ariko kugira ngo uburyo bw'umustari babashe kukurenza imbibi z'igihugu cyawe ni bene wanyu bamaze kukugira umustari mbere yuko ubasha kujya ahandi cyane ngo ni Nasiri ntibaye mu gushyiriraho se ni Nasiri murakazi
kusetse ni wabaza padiri ngo numugatorika ni indirimbo yubahiriza amasengesho ntago bayobora igomba kubizwi muri icyo gihugu cy'abantu basenga. Reka tumushimire rero tumuherekeze umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda bwana Rimukurarinda yakoze kubana natwe ku makuru menshi atandukanye n'ibisobanuro yagiye aduha. The Choice Live.